Umugani wa Bakame n'impyisi. Kera Bakame yacuditse n'impyisi, biranywana, birakundana, bishyira kera, birabana, bibana neza. Ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi iyirusha ubukungu. Ishyari ni irya kera. Bukeye Bakame ibwira impyisi iti: "Reka ducuruze impu, ubukungu bwawe buzarushaho kwiyongera. Ndetse ungurize ibintu byo gutangiza, nzajya nkungukira." Impyisi ngo ibite mu gutwi, ibyemera itazuyaje. Burya gushaka amafaranga si iby'ubu, byahozeho no guhera kera. Bitangira gucuruza impu. Zimaze kugwira bijya gucuruza mu mahanga. Bigiye gucuruza mu mahanga, ariko inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame akaba ariyo ibika inyungu. Bakame imaze gukungahara, imaze gutera imbere, imaze kugura ibikingi, imaze kwibikaho ubushobozi, ndetse mu bigaragarira ijisho imaze gutambuka ku mpyisi, irirwaza, ntiyasubira gucuruza ngo yirwaze. Ubukungu burahagarara. Ariko ubucuruzi buhagaze, impyisi ntiyabyitaho, dore ko yari ifite ubukungu ndetse bwinshi. Nuko ngo hashire iminsi, Bakame yirwaje, ubukungu busa nk'ubwahagaze cyangwa se bizinesi yarahagaze. Bakame yizinduka kare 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 mu museso no kwa mpyisi iti: "Yemwe abo kwa mpyisi, mwaramutse?" Impyisi iti: "Bwakeye, Baka." Bakame irihangana, irarikocora iti: "Nta miramukire yanjye, baraye baducucuye, badusize iheruheru, badusahuye, ntibadusigirira na mba, habe na busa." Ubwo impyisi igwa mu kantu, irumirwa. Bakame ibonye impyisi ibabaye kubera amaco y'inda, itangira kuyibeshyabeshya, iyihendahenda, ibwira iti, ibonye ko impyisi iguye mu kantu kandi biyibabaje cyane by'akataraboneka, Bakame irayishukashuka, itangira kuyibeshya. Yayibwiye iti: "Byihorere n'ubundi uhumure, kuko inyungu yari iwanjye aryibitse, nzagenda nyikwishyura buhoro buhoro." Impyisi yumvisha ko Bakame yemeye kwishyura, impyisi igarura ka murari.